koko aba ni bamwe bazarinda igihugu ejo hazaza, niba bikubwira ntukabe yakane. Ese ibingibi uyu mwana amaze kuba yakora biraguranye cyane kundi muntu mukuru ndetse rwose ufite n'ubwenge yagira iki kinyabupfura ng'icy'umwana. Uyu ni umusirikare w'ejo hazaza, gusa igisirikare cy'u Rwanda cyangwa se igipolisi. Aba ni bamwe mu bafite discipline, video umaze kwayibona. Ndagira ngo nubundi unize umwanya wawe mutoya twiganire kuri ibi bintu, kuko nje byandenze nyimara kubona iyi nkuru ku munsi w'ejo. Nibwo mu maso hanjye hagaragayemo urukundo rwinshi ndetse no kwibaza kuri ibi bintu, kubera ko nabonaga ari ibintu bisanzwe, ariko nanone nkabona ni ibintu bidasanzwe. Inkuru nk'izi twari duheruka kuzumva kera cyane, birumvikana ni umwaka washize ubwo umupolisi yagiraga gucya agatirura kana. Ibi byo byarenze ukwemera, ariko ibi byo nanone birarenze. Uyu mwana tugereranyije mu myaka ye ahagaze mu myaka 5 kugeza hasi atari hasi yine. Uyu nta myaka 6 afite, 5 iyo birashoboka. Gusa urebye afite amaraso y'urugenti rukuntu cyangwa se igisirikare, kandi igisirikare kiri mu maraso cyangwa se igipolisi. Ahangaha uyu mwana yasuhuje abantu babiri batandukanye, harimo umupolisi wo mu muhanda. Abangaba batangira ibinyabiziga mu gihe cyari cyo cyose umuntu yaba afite amakosa bakamuhana. Gusa nanone harimo abangaba barindaho bikomeye cyangwa se barinda mu ngo z'inyobozi cyangwa se ahantu hiyubashye mu gihe cyose kiri ngombwa ko bahabwa itegeko ryo kuba barinda aho hantu. Ibiro nibyo tugiye kuba twagarukaho, gusa si byo byonyine, tuzaza no kugenda kugaruka hirya no hino mu nkuru zitandukanye kandi zakomeje kugenda ziratangaza abantu. Turaza kugaruka ku muhanzi Marina umaze igihe kinini cyane bivugwa ko arwaye. Ukuri kwabyo byose rero nandi ushobora kuba wabibona usibye aho nyine. Tugaruke no ku muhanzi The Ben bivuga ko ashobora kuba yarambuye abantu bakoranye mu ndirimbo bita Pretty. Iyi ndirimbo imaze igihe gito yisotse, abakobwa barimo baritotomba bavuga ati ati twarambuwe dukorerwe ubuvugizi. Ibingibi rero nabyo turaza kuba tubigaruka mu kanya gatoya. Icyo ngusaba ni kimwe, ntukuniza umwanya wawe mutoya. Nubundi ngusuhuza waboherere hose ni muri iki gitondo cya tariki 9 z'ukwezi kwa 10, ngira ngo nubundi aho waba uri hose ugiye kuzindukira mu mirimo kuri uyu wa gatatu. Uhirwe nabyo kandi Uwiteka akugenda imbere. Musanzwe mwumva byinshi ahangana n'ubundi ko nasho TV show, ariko uyu munsi niho mwiza kugira ngo mvi inkuru, kuko ni inkuru ikomeye cyane kandi itangaje. Nawe numara kumva iyi nkuru usharinge ku nshuti zawe. Niba uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikaze, ndetse ndanagusuhuza cyane yemwe subscribe nuze kuyibagirwa kuri channel. Kora subscribe aho ngaho kukamenyetse k'umutwe k'iburyo bwawe ahanditse subscribe cyangwa se sub, kugira ngo tujye turushaho kubana gatanu kandi mu nguru ndetse n'ibiganiro byiza bicyangaha ku Nasho TV show. Kora subscribe birumvikana, itafari rya wara wamaze kuba ritanga ahangaha ku Nasho. Ngira ngo nawe niba uherere muri Kenya wakora subscribe aho ngaho kukamenyetse k'umutwe k'iburyo bwawe ahanditse subscribe cyangwa se sub. Niba nawe uherere mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko kora subscribe, kuko nubundi gusharinga video no gutuma abana cyangwa se undi muntu wese yumva ko agomba kuba yakunda igihugu, kuko nubundi kintu igihugu koko. Ibi ni ibintu byakomeje kugenda biratungura abantu benshi, nizere ko nawe iyi nkuru igutunguye cyane. Ibyo ngibyo rero namaze kwabikurikirana, subscribe ukaba wamaze kwayikanda, ivuze ko kuguha ikaze rwose nti nk'ako kanya. Gusa mbere ko nguha ikaze, igitekerezo cyawe ndaza kuba nyisoma gatanu kukandi, kubera ko nubundanga ku Nasho TV show maze kwatanga igitekerezo. Ujye ubona notification ikugarukiye y'Inasho ikubwira neza ko rwose twamaze kuba twasoma igitekerezo cyawe, ndetse ko turi kumwe natwe gatanu kukandi. Birumvikana niba udukunda ujye ubitubwira, kuko twe turabakunda cyane sana. Birumvikana waba uherereye hose mu mpande z'isi ujye wumva ko tugukunda nshuti ya kadasoka. Mu mpande zose rero zitandukanye z'isi, ibyo ukora byose uyu munsi kuri umunsi wo kwa gatatu uhirwe nabyo, Uwiteka akugenda imbere, cyane ko duhanganye n'icyorezo karabutaka mu gihugu cy'u Rwanda. Nacyo turibuze kuba twagarukaho amakuru meza kuri iki cyorezo ho gatoya, dusa n'ubuntu nk'abacira ku majyange kubera ko ni itangazo. Gusa nanone ikaze ntagutindiye,
gusa sori nubundi no kugusohoza ikaze mu makuru ndetse n'ibyigiranye biteguranye ubuhanga ndetse n'amakuru acukumburanye ubuhanga twagiye tugukusanyiriza aturutse hirya no hino mu mpande zose z'isi ikaze ahanga nubundi ni ku Nasho TV Show isezerano ni ryarindi no gucukumbura ndetse no kureba ibikenewe ko wabona reka duhere kuri iyi nkuru y'umwana mutoya uri hasi y'imyaka itandatu akafite hagati y'imyaka itanu cyangwa se imyaka ine yonyine nibitangaje nawe ubwa ushobora kubabona ndetse ukabihereza ipeti kuko ibi ngibi birarenze twari duheruka kumva inkuru mu mwaka washize inkuru nk'iyi ndetse iteye ubwuzu inkuru nk'iyi ititiza abatari bakeya kuko ikintu kinyabupfura kidasanzwe ku ngabo z'u Rwanda by'umwihariko ugashyiraho n'aba bana barimo baravuka muri iki kinyejana bavukana ubupfura ndetse n'ubwitonzi bimwe bidasanzwe ingabo z'u Rwanda mu byo babatoza kinyabupfura kiza ku mwanya w'imbere ibi ngibi ushobora kwabibwira umuntu udatuye mu Rwanda gusa nawe ndabizi ko yamaze kuba yabibona ahita yumva ko kakunze u Rwanda respect Rwanda ndetse n'abasoda bawe kuko abangaba nabo baturindira umutekano wenda tuvangaha tukajya kuri RDF kugira ko bita umudaso umudaso nawe iyi nkuru yaje kuba yatugeraho ariko kuyikora twayikoze mu gihe gitoya kuko ibi ngibi bikorwa yari kumwe n'umusirikare gusa tujye kuba twagaruka ku nkuru nyinshi cyane ariko reka duhere kuri iyi ngiyi n'ubundi maze akanya gatoya ibaye ahangaha ni mu mujyi wa Kigali niho iyi nkuru nziza ndetse iteye ubwuzu yabereye ubwo kubahazi murahazi abajya ku gisimenti niho iyi nkuru yabereye aka kana rero ubwo kari kumwe n'umubyeyi wako kaje kugira gutya ntiwamenya ngo imyitozo kayikuye hehe ntiwavuga nanone ko ari filime kuko ibi ngibi bikabikoranye ubwuzu ndetse mwe n'urukundo kegeraga uyu musirikare kikuye mu maboko ya mama wako cyangwa se uyu mupolisi uyu yari uwa mbere ubwo ngo birumvikana abangaba barinda aho byakomeye birumvikana akimara kumwegera nta kindi umwana yahise akora yateye isari cyangwa se saliyuti umupolisi nawe n'ubwuzu bwinshi icyo yakoze n'uguhita yegereza aka kana ubundi akagereza umukono mu ntoki bityo aka kana n'ubwuzu bwinshi nibwo katangiye kugenda gakora ku mbunda gasanga gafite amatsiko yo kumenya uburyo iki gikoresho gikorwa uko byagaragara kose uyu mwana ashobora kuba afite icyo twakita nk'igikoresho mu rugo bita imbunda izi ngizi bahereza abana kugira ngo n'ubundi bitoze ibyo twakita ngo kurasa bakiri batoya gusa uyu mwana benshi byana batunguye ndetse banibaza ko papa wakakana ashobora kuba nawe ari umuyobozi cyangwa se yaba ari n'umupolisi cyangwa se umusirikare gusa benshi bakomeje kugenda bavuga ko uyu mwana uyu nguye aba ari papa we ariko siko bimeze uyu ni umwana rwose usanzwe kandi ni umwana ibi ngibi yabikoranye urukundo kuko yabitojwe mutoze abana banyu bakiri batoya kuko igiti kigororwa kikiri gitoya niba uri umunyarwanda tangira utoze umwana gukunda u Rwanda kuko ibi ngibi bizamufasha kuba yagira kure kuba rero uyu mwana akimara kuba yagera imbere y'umupolisi agatera isari byatunguye abantu benshi cyane ndetse abari aho bo bamaze ko bakumirwa ko babonye inkuru itanganye ndetse rwose iteye ubwuzu gusa nanone cyatunguranye ahangaha n'ukuntu uyu mwana yafashe kuri intwaro bityo umupolisi nawe n'ubwuzu bwinshi aramwihorera icyo yakoze ni iki yange aramwiyegereza bityo nawe amuterera isari nk'uko abibonye muri video yamaze ko yatambuka nawe yamutereye isari n'aka kana nako karongera karasubiriza bivuze ko bombi umwe yabaniye undi ndetse n'undi nawe aramubanira adaciye akanya gatoya uyu mwana yongeye kugaragara muri video ko byagenda kose ni video imwe ibi ngibi ni wavuga ngo ni umubyeyi wa uyu mwana wabimutumye ahubwo ni urukundo rw'abana bari kuvuka muri iyi minsi ndetse yongeye kugaragara mu muhanda ari kumwe n'uyu mupolisi ndetse abangaba bashinzwe umutekano mu muhanda muri Congo babita abarulaje ndetse mu Rwanda abangaba na polisi nyine bashinzwe umutekano mu muhanda ndetse akazi kabo turakabubahira respect u Rwanda ntigihugu ndetse ushobora kubagereranya n'ibindi bihugu ugasigara ahubwo ibi ngibi byatunguye abantu benshi ubwo aka kana kigeraga ndetse n'umupolisi ngo ko yabonye muri video ubundi n'aka kamubanira
enda ho video yarangiriye gusa ibi ngibi byatunguye abantu bicindetse imwe binarabashimisha gusa nkimara koni inkuru numiwe nabonye ari urukundo rwinshi ndetse urimo buransesikara ku maso hanje ndetse numva ko nakindi nakora usibye kuba navuga ati respect Rwanda kandi ibigwi byawe bijye bihoraho ikinyabupfura rero cy'abanyarwanda cyangwa se cy'abapolisi b'u Rwanda ndetse n'igisirikare cya RDF ibi ngibi ni imwe mu bintu babatoza yemwe bakiri ku ikosi yemwe babigaragaza henshi kuko n'ubundi n'iby'ingenzi cyane ibi ngibi rero bamaze kuba byagaragara mu baturage sinzi aho umuturage yaturuka yigira ikigande uko ibi ngibi mu gihe byabaye ndetse imwe binagaragarira amaso ya buri umwe bishatse kuvuga ko igihugu cy'u Rwanda ari imwe mu bihugu ndetse yemwe ifite umutekano ibyo dukora byose tubikora kuko turi mu gihugu gifite amahoro n'umutekano ibi ngibi rero kuba tubikora turi ahantu hatuje hari ibihugu bimwe na bimwe ushobora kugeramo yemwe nubwo baguha amafaranga angana gute ugahita wifuza gutura mu Rwanda ushobora kuba wakina n'igihugu cya mbere muri Afurika ku gihugu gifite umutekano kikaba kiza mu bihugu icumi bya mbere ku isi hose gifite umutekano ndetse ngwibutsa ku Rwanda cyaza urwo igihugu cy'u Rwanda gishobora kuza mu bihugu ndetse nanone icumi bya mbere byakira umuntu wese ndetse bidasabye ibindi byangombwa by'imirengera ahubwo akaba n'igihugu cyakira abantu bose kimwe kubera urukundo rwabo niyo mpamvu rero ibi ngibi bitadutungura ariko nanone byanadutungura kubera ko umwana nk'uyu y'imyaka igera muri itanu utari hejuru y'imyaka itanu akaba yaterera umupolisi isari amusanze ku kazi ibi ngibi ni ibigaragaza ikinyabupfura cy'abana b'u Rwanda ndetse rwose n'umupolisi nawe n'ubwozi bwinshi kuko ababona ko n'ubundi uyu nguyu ari we wejo bundi uyu nguyu ni umukomando wejo hazaza agomba nawe kumubanira kuko aba yabikoranye ikinyabupfura nawe mu bwozi bwinshi akamubanira ngibyo rero uko ibintu bimeze gusa sibi byonyine iyo nkuru twayiduruka kuyumva ku mupolisi wo mu muhanda ashize igihe kingana n'umwaka umwe wonyine ubwo uyu mupolisi yabashaga kuba n'ubundi yakora ibintu twakita nk'agashya mu muhanda umwana uvuye ku ishuri amusanganira n'ubwuzu ubundi akamuyambira akamukorera ibintu bitangaje kumuterura asa nk'umwegereza hirya y'umuhanda ubundi bakaganira n'ubwuzu bwinshi bityo umwana nawe yashatse gukora ku ntwaro ayikoraho koko kuko nta kibazo kuko abana nk'aba rwose umukomiriye byazatuma agira urwango ndetse akumva ko igisirikare cy'u Rwanda cyangwa se abantu nyine baba bari kuri patrouille ari abagome ahubwo ubugomba kumufata n'ubwuzu kuko n'ubundi iyi mbunda ibirimo ikintu twakita nk'aho utayikoresha uyu mupolisi atabishaka kuko iyi ntwaro ntabwo ibikokinze bivuze ko rero uyu mwana nta kintu yayikoraho cyatuma isasura isoka ahubwo ibi ngibi nibikomeza kugenda bigaragaza urukundo ndetse rugaragara mu Banyarwanda ibi ngibi rero nanone si byo byonyine harandiranye inkuru yagaragaye nanone mu mwaka washize ubwo umudaso ndetse n'abasirikare bari barimo baragenda abana babiri begera aba basirikare ndetse bari kumwe n'abadaso mu rukundo rwinshi ndetse n'ikinyabupfura cyinshi aba badaso yemwe n'abasirikare baterura aba bana ubundi bakagenda babaganiza n'ubwuzu bwinshi gusa ibi ngibi n'undi bikomeza kugenda bitungura abantu benshi gusa iyi nkuru yo iratangaje niki ushobora kubabwira umusirikare w'u Rwanda cyangwa se umupolisi birashoboka cyane ko nawe wabugize ubwuzu nk'ubwo nagize ni muri iki gitondo icyo ngusaba ni kimwe banza ukore subscribe kuri iyi channel birashoboka cyane ko wabudukurikirana ariko ukaba utarashyira itafari ryawe ahangaha yashyire nona kugira ngo tujye turushaho kubana gatanu ko kandi isezerano n'umwenda ngayo rero amakuru ari kuri ubu ngubu kuri uyu mwana akomeje kugenda araba akasa mutwe ku mbuga nkoranyambaga reka tuva aho ngaho twigarukire ku Manzi The Ben Manzi The Ben bivugwa ko yari afite shuti ndetse akimara kuba yagira shuti abwira inshuti ze ko bagomba kumushakira abakobwa bo kuza kugaragara mu ndirimbo ya The Ben Pretty gusa abashuti koko bakoze ku murongo wa telefone begera inshuti zabo barabahamagara ati nimuze muze muri shuti ya The Ben ndetse abakobwa nabo n'ubwuzu bwinshi koko n'ubundi bari basanzwe batera ibiraka babizi neza ko nta muntu ushobora kuba yabahamagara nta kiraka kirimo baraza ati tujye muri shuti ya The Ben bamwe nk'uko bakomeje kugenda babigarukaho
twe twabwiye imiryango yacu, tubabwira ko tugiye mu kazi kandi ko tugiye kubonana n'umustari k'inzozi zacu zitangiye kuba impamo. Abakobwa rero bakigera kuri seti y'indirimbo Pretty barashutinze kuko bemeje neza ko bahageze isaya saa moya, kandi shuti iri wowe mu masaya nimugoroba saa munani. Barashutinga indirimbo imaze kurangira ngo batunguwe n'ikintu kimwe cyonyine no kubona abari bashinzwe harimo nk'abadirector ndetse n'abashinzwe gufata amashusho bagenda gake gake, kuko The Ben niwe winjiye mu modoka bwa mbere nk'umustari birumvikana. Hagenda umwe umwe, abakobwa bageraga muri 20 bose baza kwisanga bonyine nta muntu n'umwe bari kumwe. Birumvikana director yaragiye, birumvikana icyamamare Tiger B nawe aracomoka. Gusa ibi ngibi akimara kugenda nundi nawe wese bagiye bagenda gucyo gucyo, abakobwa baza kwisanga bonyine. Muhunuru nyinshi rero barimo barashaka kuvugizi gute bashobora kwirirwa kuri seti y'umuntu nk'umutsa umustari, nubundi basanzwe bakora akazi ndetse barabahamagaye bababwira ko nubundi ari akazi bundi bajya gutaha bakabambura. Ibi ngibi rero nabyo ngo bigomba kuba byakurikiranwa ngibyo uko ibintu bimeze kuri ubu ngubu. Reka twigarukire nanone kuri iki cyorezo, bisa nkaho urukingo rwaba rugiye kuboneka. Ni nayo mpamvu rero amakuru nk'aya aba ari ingenzi cyane. Cyorezo Marburg ugomba kuba nanone wakirinda, ariko nanone ndakubwiza mukuri ko bishoboka ko guma mu rugo itazigera igaruka mu Rwanda kubera ko iki cyorezo gisa nk'ikiri kubonerwa ibisubizo. Ngayo nguko rero aha ni makuru tugufitiye kuri uyu munsi, ndetse n'ibyakomeje kugenda biratungura abantu benshi. Niki ushaka kumenya? Twandikire muri comment. Ndashoboka ko uri umukunzi wacu wakadasoka, niba uri umuntu wubatse cyangwa se ukaba ukiri umusiri bateri, watwandikira aho ngaho muri comment inkuru ushaka ko tuzakubwira bitewe nuko uyikunda icyegeranyo n'ibindi bintu bitandukanye, ubundi tukabikubwira. Chuti ya kadasoka, chuti y'umusaraba, isezerano ryacu narindi ni kukubwira amakuru kandi yizewe nkuko twabigusezeranyije. Urakora subscribe naho ngaho ukamenya tukumutuka iburyo bwawe ahanditse subscribe cyangwa se sabo, kugira ngo turusheho kubara gatanu kukandi mu nkuru ndetse n'ibiganiro byiza bicyangaha ku Nasho TV Show. Ikaze mu makuru ndetse n'ibyegeranyo biteguranye ubuhanga. Ni mukanya gatoya ubundi ngagutamo indi inkuru cyangwa se andi makuru update zishyushye. Nuze kujya kuri iyi Nasho kuko tugufitiye byinshi uyu munsi. Subscribe ni ingenzi cyane, gitekerezo cyandaza kuba nyisoma gatanu kukandi, kuko aho waba uherereye hose habi muri Amerika yemwe no mu Rwanda, twamaze kumenya ko urukundo rwawe rutugeraho uko bwije n'uko bukeye. Amahoro rero abane nawe, ibyo ukora byose bize kugenda neza kuri uyu munsi, kugira ngo n'ubundi tujye turushaho kubana, ibyo twiyegereza mu byo dukora byose ubikurikirane ukanda naho ngaho kunzogera. Ikaze mu biganiro ndetse n'amakuru ya mukanya. Ciao ciao.